Babuloni, tukarira twibutse iwacu. Imitima yacu yari yuzuye agahinda, kuko nta mutabazi twari dufite. Turapfukama dutakira Uwiteka, aratwibuka adukiza amaboko y'abatujyanye w'iminyago, aradutahura tugera i Siyoni kubw'ubuntu bwe. Twasaga n'abarota ko dutashye, amarira atemba kubera ibyishimo. Indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu, kuko twitegeraga ya migabane. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Amahanga yose yabonye iyo mirimo, aratangara bubaha Uwiteka. Igitinyiro n'igikundiro by'Uwiteka byabaga muri Yerusalemu. Ikibabaje nuko benshi bibagiwe, imitima yabo iradamarara, birengagije za ndahiro barahiye ubwo bari mu ishyamba ry'ikibira. Nzamanura inanga nicare ndirimbe, mpamagara banjye mbarema agatima, njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka waduhaye amazi tunyotewe. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Dutakira Uwiteka, aratwibuka adukiza amaboko y'abatujyanye w'iminyago, aradutahura tugera i Siyoni kubw'ubuntu bwe. Twasaga nk'abarota ko dutashye, amarira atemba kubera ibyishimo. Indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu, kuko twitegeraga ya migabane. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo byishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Amahanga yose yabonye iyo mirimo. Twahawe Uwiteka igitinyiro n'igikundiro by'Uwiteka Imana, nicyo cyabaga kuri Yerusalemu. Kibabaje nuko benshi bibagiwe, imitima yabo iradamarara, birengagije za ndahiro bahaye bari mw'ishyamba ry'ikibira. Zamanura inanga nicare ndirimbe, mpamagara abanjye barema agatima. Jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka waduhaye amazi tunyotewe. Tuzafata tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutabuye. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe.